bakabagaho impeto ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Nanjye mbasuhuza mwe mukuri iki kiganiro indashyikirwa za Karere ka Nyaruguru. Gukoresha abaturage mu bikorwa bibateza imbere ni kimwe mu bifasha mu kubisigasira ngo birambe kandi bigirire akamaro ba nyirabyo. Uburyo buzwi nka community approach bukoreshwa mu Karere ka Nyaruguru uyu munsi uri gutanga umusaruro mwiza mu gufasha abaturage haba mu kwiteza imbere binyuze mu mafaranga bahembwa ndetse no gukora ibikorwa ubwabo bibateza imbere. Nae mfite ibibazo ntafite uwo mbitura ndi n'umupfakazi ariko ngiriye mu gishanga byaragabanutse yego ntibyashize ndiho ndashya mu nandi cyane biryo ni kare twanejeje ibishyimbo ibyo tudafite ayo mafaranga mana we imana ibahe umugisha twahembwe neza pe reka muri iki kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru turebere hamwe uko ubu buryo buri kwifashishwa muri VUP ndetse twumva ko abaturage byabagiriye akamaro Diteo Breze Kigabo ikaze kuri mwese mu myaka yo hambere hari hamenyereye kwikorwa byinshi biteza imbere abaturage bishyirwa mu masoko maze bigakorwa binyuze mu maboko y'abarwiyemezamirimo nubwo ntawavuga ko bitatanze umusaruro uhagije abatuye Akarere ka Nyaruguru bishimira uburyo bushya buri gukoreshwa buzwi nka community approach n'uburyo bumaze imyaka itari myinshi bukoreshwa mu Karere ka Nyaruguru gusa buri gutanga umusaruro mwiza haba mu gukora ibikorwa byinshi ndetse no gutanga amafaranga menshi ku baturage yajyaga hanze y'Akarere ka Nyaruguru muri ba rwiyemezamirimo akaguma mu Karere ka Nyaruguru ibi bigaragazwa n'ijanisha ry'ingengo y'imari igenewe ibikorwa by'iterambere isigara mu baturage buri mwaka hifashishijwe ubu buryo ibishanga byaratunganyijwe amaterasi aracibwa imihanda irasanwa ndetse n'indi irahangwa amashuri arubakwa muri ubu buryo n'ibindi indi nyungu ikomeye gukoresha uburyo bwa community approach nuko abaturage ubwabo bagira uruhare rutaziguye mu bibakorerwa maze bikaba intandaro mu kubirinda ngo birambe mu bikorwa by'amaboko bya VUP mu Karere ka Nyaruguru niho harimo gukoreshwa uburyo cyane bwa community approach abahawe akazi muri VUP uyu munsi barishimira inyungu bakuyemo ndetse n'ibyo bamaze kugeraho biturutse muri iyi mirimo y'amaboko bakora buri munsi mirimo ya VUP imaze kumaramo umwaka nkora ubwo uku kwezi ndumva ari ukwa kabiri dutangiye dukora ubu ngubu nta kibazo dufite mu kazi akazi karakomeje niko imirimo ya VUP ni myiza cyane kuko impamvu ari myiza nk'ubugewe nabashije kujyamo nta kintu nari mfite cy'itungo binteza imbere mu rugo sinabonaga amafaranga ashobora kumfasha mu rugo none ubu amafaranga araboneka ku gihe nkikenura nkabona isabune mu rugo yo gukaraba abana muri gardienne bariga itungo rigufi ndaritunze nakuye mu mirimo ya VUP ibyo bintu ukuntu biteye kereka ku mwaka ushize niho byari ikibazo naho gakeya ariko ubu ngubu abayobozi babashije kubivugurura ari perezida wacu yarabikoze rwose turamushimira ubu turahembwa ku gihe idizayini iruzura tugahembwa tukabasha kujya gukemura ibibazo iyindi yashira akabikora tukongera tugahembwa nta kibazo no turimo turakamura igishanga kugira ngo tubone umusaruro urabona turimo turaca imiyoboro twarashanjije kandi turimo turaca imiyoboro kugira ngo twamure amazi none baturazane n'ifumbire tere kugira ngo tubone umusaruro ubuhinzi bwaho rwose mbere ntabwo bwari bumeze neza twarahingaga noneho ntitweze neza mbese none ubu ngubu ndabona tugiye kweza muri kurana na VUP bari baduhembera ku gihe agafaranga nakabona nakitungisha imuhira kandi nkaguramo n'agatungo njye nabashije no kubaka ibiraro by'amatungo sohora amatungo nk'uko babitubwiraga rwose umuhungu w'amatungo arara hanze n'abana bariga naguzemo n'udutungo tugufi naguze n'agatama kugira ngo abana bazabashe kwiga mu bihe biri imbere
ni neza cyane rwose nubu bariho baraduhemba ikada bariho baraduhemba iyi dizene yuzuye indi negeze hagati bete baduhemba ubutumwa rwose ubu ngubu turimo kwiteza imbere uzarangara ibyo ni kazi kiyo ntakomuze hatagize ubu ngubu turimo kuzamuka kubera izi nkunga tubona z'amafaranga tukabona n'akazi tukagakora nyine nta kibazo ubu dufite ni kuvuga ngo twahingaga akajagari nibyo uhinzemo kuko babaga bahinzemo igihingwa abandi batahinzemo mwese ngo muhirize hamwe muhuze ubutaka ugasanga wewe ubarkonone ariko ubu tugiye gukorera hamwe umusaruro ugiye kwiyongera kuko tuzaduhingira ku gihe dukurikije n'inama z'abagoronome bazaye baduhuguye bakatubwira kuko umusaruro hano ntabafatikaga ariko ubu nk'ubutaka bwacu harimo ahashariye none dore baduhaye amashwagara amashwagara twamaze kuyatunganya mu mirima yacu ugiye we bakimara kuza pe twarishimye cyane kuko tugiye guhinga imirima yacu ni ukuvuga ngo amazi yaturukaga ku musozi akaza kitarengera ku myaka yacu umuntu yaba yasaruye uyu munsi ejo ntasaruye ariko ubu ngubu badushyiriyeho imiyoboro ifata amazi ubu ngubu rwose turizeye ko nta mbogamizi tuzongera kugira umusaruro wacu ugiye kwiyongera neza ahembwe duhembwa amafaranga menshi pe rekada ku gihe turayishimira turayikenuza bamwe twaguzemo n'amahene wowe waguzemo iki kuva yewe naguzemo ihene andi ndayikenuza mpa n'umwana ajya kwiga twarabyishimiye murakora nanjye naje najyaga nohereza uri mukuru w'umusozi ariko namubwiye nti ngiye kugusimbura kubera ibyo nakuyemo kubera ibyiza byabyo mu myaka ishize gutunganya ibishanga mu karere ka Nyaruguru byafatwaga nk'imirimo isaba ubuhanga bukomeye bigasaba rwiyemezamirimo baturutse kure kugira ngo imirimo ikorwe uyu munsi abatuye akarere ka Nyaruguru bamaze kugira ubunararibonye ubwabo bwo kwitunganyiriza ibishanga hatabanje kwitabazwa bo hanze ibyatumye ubuso bw'ibishanga byo mu karere ka Nyaruguru bwose busaga kimwe cya gatatu bumaze gutunganywa ndetse umusaruro uri kubivamo ukaba ikimenyetso cy'uko bitunganyije neza dukoresha abakozi basaga igihumbi muri iki cyumba cy'ishuri cya mbere hari nk'umuturage ugafite nk'imirongo 15 cyangwa 20 undi nta n'umwe afite muri icyo gihe kuba bari mu cyiciro cya mbere turashaka kuzazamura abaturage nabo turimo dukora imirimo tuzayihana mu cyiciro cya mbere bityo duhembera iminsi 10 ya mirimo tuzakora tuzayiha abaturage byibuze buri muturage azagira umurimo ku ruhande rw'akarere ka Nyaruguru uyu munsi kigambiriwe cyane ni ugusaba abaturage gusigasira ibyagezweho maze bagakomeza kwiteza imbere ndetse babyaza umusaruro ibikorwa binyuranye bagezeho binyuze muri uburyo bwa community approach aha ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bubasaba kujyana abana mu mashuri biyubakiye guhinga neza ibishanga bitunganyirije ndetse n'amaterasi baciye ibyo rero ni byiza twagiye tugeraho twishimira ahasigaye ni ukubirinda tukarinda ibyo twagezeho kugira ngo tubyubakireho tugere no ku bindi byiza byinshi ababyeyi batajyana abana mu mashuri tubacyahe dore ishuri ryiza ry'incuke ngiri hano ivuriro ngiryo hejuru yanyu umudugudu mwiza muratuye neza amashanyarazi ngaya yaje giri nka munyarwanda yatugezeho mituelle de sante turivuze sibyo umutekano ni sawa sawa si sawa umutekano ni sawa kandi twawugezeho twishya kuya niyo mpamvu tugomba kubungabunga buri wese abigize mu ruhare ukandinda nkakurinda hari utabyumva gutyo turajyanamo nkunganire ibageraho ibirayi ni munange yaratubwiye ngo ibyiza abandi bakwiriye natwe nibyo dukwiriye ubwo rero ntimuhangayike turinde ibyo twagezeho tubifate neza hanyuma n'ibindi biri he imvugo niyo ndabashimiye mwimwe banye natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru uyu munsi twareye hamwe ibikorwa n'abaturage binyuze mu buryo bwa community approach ibiri gutanga umusaruro mwiza mu karere ka Nyaruguru cyane cyane muri gahunda ya VUP ikiganiro nk'iki ni ugutaha ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wahamagara ku murongo utishyurwa ni 41 60 cyangwa ugasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw na leta y'uburezi kigabo ibihe byiza kuri mwese.